navuze ijambo rimwe navuze ngo igiti cyose data tateye kizatema. Nzi kuvuga ko mutabaza tatewe rero. Yaterwa yari kumera, iyamera yari gushibuka, iyashibuka yari kwera imbuto. Dukwiye no kugira indangagaciro z'abantu bakuru. Ariko kandi ntabwo igito koja amata cyangwa se akantu kamwe gatokoja amata gaciye nk'amabere. Ahubwo n'icyo mpamvu kashobora gukosorwa haba mw'ubu buryo mubonye cyangwa mwumvise cyangwa se no mu bundi buzaza. Abakunzi b'umusaraba nshuti za Gorogota TV twongeye kugaruka, wo murimo kumva ni Bishop Brigitte umukunzi wanyu, kandi ndabizi ko namwe mumukunda. Impamvu mvuga ngo ndabizi mbibonera mu bikorwa bitandukanye, ibikorwa bitandukanye abantu muba murimo gufasha bagenzi banyu, uburyo mu makomenti, mu mashare, muri sabone, byose uko mugenda mubikora, ndetse bakamwe bakanambwira ati tusharinga video yawe. No kuvuga rero ni inkunga ikomeye cyane. Nkuko musanzwe mubizi, dutangira dusenga kuko ahari Bishop abari Imana. Data wo mu ijuru ushoboye byose, Imana yo kwizerwa, Imana yo gupfukamirwa, turi mu mashimwe ko turi amahoro. Nyakuba Yesu tugushimiye ko ibyo wabikoze. Twemerere duheshe umugisha abantu bose badukurikiraho ku migabane itandukanye Afrika ndetse n'igihugu cyacu, nibahabwe umugisha mu mirimo yabo yose ya buri munsi bakora, kandi turanezerewe yuko uri mu ruhande rwacu. Watsikame ibyadurwanyaga, warwanyije ibyaturwanyaga, tubona amaboko yawe, uhabwe icyubahiro Kristo. Niko nsenze nizeye Yesu, amen. Murabizi ko iminsi yose tubazanira abatumirwa batandukanye kugira ngo tubashe, kugira ngo tubone n'ibintu bitandukanye, kandi tukabazana mu buryo butandukanye. Ko Gorogota TV ifite ibintu bitandukanye, ifitemo iyobokamana, harimo ivugabutumwa, ubuhamya, harimo imiryango, harimo rero na organization Nkwihoreze mbereye president. Imiryango irakinguye muri Nkwihoreze, waza tugakoranamo imirimo yo kugira neza. Imbere yanyu rero hari umutumirwa ni mushya kuri Gorogota TV, ariko si mushya muri channels zitandukanye, mu bitekerezo byiza kandi birimo ubwenge, birimo n'ubusesenguzi. Uyu munsi rero tugiye kwinjira mu gice cy'iyobokamana, twibaze ibirimo gukorerwamo. Ariko mbere y'ibyo byose turagushuhuje, nyakubahwa pastor. Murakoze. Yesu abahe umugisha. Asante, turakunezerewe. Nanjye nishimiye kuba kuri Gorogota TV. Reka tuvuge ngo umwaka wagenze ute, kuko duherukana umwaka watambutse. Kuba ndi muzima ndamahoro ndabishimira Kristo. Rero buryo umuntu agihumeka biba bigishoboka. Imana yo mu ijuru ishimwe ko yakurinze muri ibyo bihe byose, ukagera muri uyu mwaka kandi uri amahoro. Amen. Ko iminsi twaherukanaga ni ya kera, ariko kubera Yesu aba yarabigenje neza. Yego. Maze iminsi ndimo kugukurikirana mu macano atandukanye, ariko uvuga ibintu by'umumaro kandi bikomeye mu matorero atandukanye. Yego. Nge naje gukurikirana ibyo uvuga, nsanga uri umusesenguzi kabisa kandi wo mu mwuka. Amen. Burya mu mpano z'umwuka urabizi habamo impano z'uburondozi. Yego. N'ubugenzuzi. Yanakoresheje ubugenzuzi nsanga ufite uburondozi. Amen. Yiruzuzanye. Izi mpano rero zombi ndajya ngo tuzishyire hamwe. Ukoreye mu burondozi, nkoreye mu bugenzuzi. Ahasigaye bize kubyara isesengura rya hatari. Amen. Ndagira ngo uyu munsi wa none amatorero urayabona ute? Itorero ribaho ni rimwe ryonyine ni rya Kristo, ahubwo mbaza ngo amadini uyabona ute? Ndakubazamo n'abakozi b'Imana babona ute? Abakozi iteka ryose iyo ukoze neza urahembwa, wakora nabi ukirukanwa. Ariko abana b'Imana igihe cyose duhora data tubereye maso. Niyo mpamvu Yohana yavuze ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye. Yabahaye ububasha bwo kuba abana b'Imana, ngo abo ntibabayeho kubw'ubushake bw'umugabo cyangwa umugore, ahubwo babayeho kuva kera bari mu bitekerezo by'Imana. Rero njyewe muranyihanganira ijambo umukozi ntabwo numva ndishyikira. Kubera iki? Mukozi wo mu rugo iwange tumaranye igihe kitari gitoya, ariko ntazi icyumba cyanjye. Ntabwo azi amafaranga muhemba aho ava cyangwa uko bigenda, kuko ni umukozi. No mu bwami bwa data nimba twarabaye abana b'Imana koko, dukwiye kwemera kwakira
kuba twarabyawe n'Imana tukishimira ko turi abana gusumba kurishisha umukozi. Rero abana b'Imana bo barinda basuhuje kandi n'abakiri kuri iyo myumvire yo kuba ari abakozi ndabashishikariza gukora neza kuko iyo ukoze neza urahembwa, iyo ukoze nabi inyuma haba hari umusimbura. Ushatse kuvuga ko harimo abarishisha ko ari abakozi cyane. Nk'urugero buriya abayakoze ate urishisha ko ari umukozi ubundi abari mu nzira zerekeza kuba umwanzi w'umusaraba. Kuko ubundi umwanzi w'umusaraba biravuga ngo bahoza amaso ku by'isi. Icya kabiri ngo Imana yabo ninda. Byo nibyo bimenyetso biranga abanzi w'umusaraba. Bahoza amaso ku by'isi kandi bazi ko batazayibamo by'iteka. Ubaye ukivuga ngo bahoza amaso ku by'inda, muri iyi minsi itambutse nakiriye umuntu umwe arambwira uburyo yahuye na n'umukozi, ubwo ntabwo ndi buvuga umwana w'Imana, yahuye n'umukozi ariko witwa akakorera Kristo. Yego. Ngo aramubwira ngo aramuha amaturo kujya amusengera ngo ni amaturo y'amoko ane. Amaturo y'amoko ane? Amaturo y'amoko ane. Iyo nduraza kutubwira ko ayo maturo nawe uyazi, harimo irya Yesu, iry'Imana, iry'umwana n'iry'umukozi w'Imana ugiye kumusengera. Ayo ngayo ngo uramutse uyatanze nibwo icyifuzo cyawe kiri bugerweho mu ijuru. Yaba ariko buriya bimeze. Ituro rya Yesu, iry'Imana, iry'umwuka wera, niryo ugiye kugusengera. Kugira ngo icyifuzo cyawe kigende ari umubavu humura nyine. Uzi impamvu z'ibyo? Ntabwo nakonda na nyirukuyaka gusumba nyirukuyakwa. Kubera iki? Abantu turasa naho twatakarije Imana icyizere mu buryo twirengagije imbaraga zayo n'urukundo rwayo n'imikorere yayo. Mu rukundo rw'Imana ntabwo habamo ikiguzi. Mu mbaraga z'Imana ntabwo bigombera undi muntu runaka. Kuko mu bubasha bw'Imana yihariye ibasha gukora igutumye bishop, ibasha no gukora itagutumye. Kandi ushatse gukorera ikabikora neza nk'uko yabigambiriye. Rero abantu kubera ko dusa naho tubaye bize cyane ku bintu by'Imana, twatakarije Imana icyizere, bituma tuyiburira umwanya haba mu ijambo ryayo haba mu masengesho. Ahubwo ibyo bitera aba bakozi noneho kongerwaho indi titre yo gukora nk'abakomisiyoneri bashaka guhuza ba bantu n'Imana. Kandi mu by'ukuri hagati y'umwana na se nta muhuza ukenewemo. Nimba Imana ari data, rero hagati yanjye na data nta muhuza ukwiye kuzamo. Ninjye ubwanjye ukwiye kwishyira data, kuko icya mbere mufitiye icyizere ko ari data. Uko naba ndi kose, uko naba nsa kose, ibyo namubwira byose, isaha nabimubwirira iyo ari yo yose, nzi neza ko ari data. Rero bakunzi ba Gorogota TV, nimuve ku giti, dore Kristo yaratupfiriye kandi yaducunguje amaraso akomeye. Ubwo ntabwo waba wambuye ubushobozi abahamagariwe kwakira ibyifuzo by'abakristo? No, ibyo tubitandukanye. Ibyifuzo by'abakristo niyo mpamvu Imana yashyizeho umuryango wa Lewi kugira ngo abalewi bererezwe uwo murimo. Ariko ntabwo Imana yigeze ishyiraho tarifu yo kugira ngo mama bishop nuza kundeba kandi pasteri umva nzi ngo ituro ry'Imana, irya mwuka, irya Yesu n'iryanjye. Ya ubundi amaturo yemewe muri Bibiliya nemera na Bibiliya nsoma yemera inyemerera ni amaturo y'uburyo butatu. Tanga icya cumi nimba ufite umushumba. Tanga ituro ry'umutima ukunze nimba wagiye mu rusengero. Tanga ituro ry'ishimwe ushingiye ku byo Imana yagukoreye. Ibindi hirya y'ibyo ntibyitwa ituro. Imana iguhe umugisha nanjye n'ayo maturo nemera. Muri iyi minsi nkurikije icyo wari uvuzeho ngo umukozi yerekeza ku nda iyo ari umukozi, ndaza kugaruka noneho turebe kuri ibi bintu reba by'abantu bitwa abakozi b'Imana. Noneho ukabona hagati yabo harimo intambara zitandukanye, yaba ari visionnaire, yaba ari nabo yasutseho amavuta. Ubwo ndaza kugaruka kuri Gitwaza, urabona nka Zayoni umushumba wayo tuzi visionnaire cyangwa se nyiri yerekwa ni Gitwaza, ariko wabonye saga zabereyemo. Se buriya hagati hariya ntago harimo abakozi berekeje amaso yabo kunda? Urakoze cyane.
uraza kunyihanganira mbere yuko ngera kuri Apotre Gitwaza n'ibibazo by'idini rye mbere noneho no ku bandi bari munsi ye cyane byibuze we Imana imuha amahoro n'umugisha aho ari yarakoze iyo vision igerwaho nubwo irimo intambara ariko iri kurwanirwamo kuko iriho noneho hari abandi sanga turi no kurwanira ku macano zatari na yacu uriya suwe imana uriya nakorana n'imana uriya yuzuye imyuka mibi uriya gize gute kandi mu byukuri bose bavuga ko bahamagawe n'imana ya bavuga ko bahamagawe bose barakoresha bibiliya bose barakoresha izina rimwe turabakoze ibimana ariko se mu byukuri ntabwo nari nabona abadaso babiri barwanira mu muhanda bambaye uniforme ngo batongane cyangwa abasebanye kubera iki nuko bazi neza amabwiriza n'amategeko agenga akazi kabo niyo bagira icyo bapfa bagerageza kugikemurira hiryo aho abaturage batabareba kubera iki bazi amategeko abagenga banazi neza ko iryo ari ikosa bahanirwa ariko biteye ubwoba kubona pasiteri ahangana na pasiteri kuri kamera kuri canitari yabo kuri cano batumiwe nk'abatumirwa umwe ari kwerekana ko adafite mwuka wera undi arekana ko adashoboye ngo niwe ushoboye ngo niwe ufite imbaraga kandi bose baravuga imana imwe bose barakoresha bibiliya imwe bose baravuga kujya mu ijuru bose mu by'ukuri bakundwa mu kuri iki kiganiro iyi njye maze igihe nitegereza nibaza iby'iki kintu mwuka wera yasobanuriye ikintu gikomeye muri ibi yaramwe ngo hari mwabana bitirirwagira iryo zina ariko baramaze gucirwaho iteka bivuga ngo bari baranaseseye buriye rwihishwa buriye ikike rwihishwa kuko nimba warahamagawe uzi uwaguhamagaye kabiri uzi icyo waguhamagaye gukora uwahamagawe ntabwo ari umunyentambara kuko biravuga ngo intambara zacu ntituzirwana mu buryo bwa bisi kuko intambara zacu zitandukanye n'izisi n'ibikoresho by'intambara byacu bitandukanye n'ibya bisi ibya bisi urebe Siriya na Burusiya na Ukraine ibya bisi ni misile ni imbunda ni grenade ni ibiki n'ibyo ariko abizera Imana abakristo intwaro y'umukristo ni izina eshatu gusa gusenga gusoma ijambo ry'Imana kwihangana ariko kwizera ngizi intwaro z'umukristo gusenga gusoma ijambo ry'Imana kwizera guherekejwe no kwihangana ariko uraza gusanga abantu impamvu bamaranye icyo umwuka mpishuriye muri bo ni iki nuko Imana igeze igihe cyo kugira ngo isohoze cya cyanditswe kiri muri Zaburi 51:18 ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpwanye nawe ngo ariko nzaguhana mbishyire ku murongo imbere y'amaso yawe uko bikurikirana niyo mpamvu bari kwamburana ubusa niyo mpamvu bari gusebanya bakibwira ngo ni hiti ngo ni ugutwika ngo ni ibiki ngo ni ugushaka ngo kubi birangirire ariko mu by'ukuri bari kwirangiza batazi ko umwuka w'ishobora byose abari inyuma kugira ngo abateze kukwirangiza abo babeshyaga bababone babone abo bitaga ko ari ab'Imana kuko Yesu aravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo gusa ngaruke nanone ku rundi ruhande rwa mwebwe mudukurikira nta mazi Imana aho muri hirya no hino Kristo wabacunguye ntabwo yabacunguje amaraso y'ubugugu nta nubwo yabacunguje amaraso y'ubugome na maraso y'urukundo muri rwa rukundo rero nimba wemera neza ko wacunguwe n'amaraso y'urukundo ariyo maraso ya Kristo ukwiriye nawe kugera ikirenge mu cya Kristo ukagira umutima nk'uwa Kristo niyo mpamvu bibiri tubwira ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu rero icyo mwe nshaka kubasaba ni mumenye neza ko Kristo ni uwanyu umuhanuzi adahari kandi ni n'uwanyu umuhanuzi abonetse Kristo ni uwanyu uwugusengera hari ariko Kristo ni n'uwawe uwo wita ko yagusengera adahari urabona tugarutse inyuma kuri biriya byo kwa Gitwaza abahagurutse bajya kurega bavugaga ko yangiza umutungo bavugaga yuko afite ibintu bitandukanye nyine mu itorero badashima batemera ese ubwo ngubwo byatuma bivuga yuko abo bakozi b'Imana ari abanyenda cyangwa batavuga ukuri okay ntabwo igihe cyose umuntu ahagaze ku kuri kwe twibukiranye ko ijambo ukuri ukuri ni kwinshi mu bantu ariko ukuri nyako ni kumwe ukuri kuzuye ni Kristo ibyo nimba barabivugishijwe na Kristo
ukuri kuzagaragara kuko Kristo niwe kuri ariko nje mfite ibintu bibiri nshingiraho ntekereza ko nizantambara zabisi impamvu ya mbere barabagabo batangiye ibintu nakwita ibitero bigenda gusana ku deta kuri Gitwaza 2016 ahubwo barabarasotse ajya gushinga itorero barangije 2016 barasohoka bashinga itorero idini ryabo uyu munsi bagarutse batakira abanyedini ariko bitwaje ko bahoze muri iryo dini ese mushumba ko mu mavuta nkwe uziho ko nkwizwa amavuta y'ubushumba nkwizwa amavuta y'ubugwaneza nkuzi himbaraga zikomeye zo gusengera abantu bakagenda bahura n'Imana mu buryo butangaje umuntu mu rugo rutaruhurwe aza gutanga amabwiriza n'amategeko mu buhe buryo nimba abantu barasohotse bakaba batagihari bakaba batakitwa abamambre biryo torero uyu munsi bakaba bagarutse kuko barihozemo bagashaka ngo kwerekana ibitagenda ubonye iyo biza kwerekanwa n'abari mu uyu munsi wenda tukavuga ngo dushingiye kuri bari 2016 ibyo bavuze nibyaba ngaba bo muri 2022 bavuze tukabihuza tukabona koko bisa nibwo twakabonye ikibazo kuri Apotre none abagiye 2016 ibyabajyanye nibyo bagiye bavuga n'uyu munsi nibyo bongeye kugaruka bashingiraho bongera kubizura intambara kandi nyuma yuko bagiye hari ikindi kiganiro kimwe nabonye bariho basaba imbabazi bitorero ryose bamaze kugenda basohotse ngo bakoze amakosa none se ko bakoze amakosa bakanayasabira imbabazi ibyo byararangiye bongeye gute kumenya ko noneho bitakiswa amakosa byahindutse ku buryo bongeye kugarukana izo ntambara berekana ko Gitwaza afite uko ngo ari gise umutungo ngo ibyo akora batemera ibyo akora batemera babibonye none njyewe nanjye nk'umushumba utari inyuma y'itorero mbashe kubona ko uko itorero rigenda ryaguka ariko ibintu bigenda birushaho gukomera nta muntu n'umwe urateza intambara urusengero rugitangira bishoboka ko nta kiba kirurimo nta kirurimo ubwo ndibo garuka kuri rya jambo bavuze ngo uyu munsi wa none abantu baba bakoze kunda yes imana yabo ninda bashyize indi imbere nizo ntambara bari kurwana niyo matiku nuko nkuko bivuze itorero rigitangira itorero rikenye tirigira intambara ikibazo rero gihari ari nawo muti nirirwa mvuga ngo ahari wazaba umwe mu miti yazatuma izo ntambara zihagarara cyangwa zigenda neza bakunzi bashumba bavandimwe inshuti za Kristo koko nimba mukemeranya n'imitima yanyu ko mujya mu ijuru nimwemere gusangira Kristo asangiye n'abigishwa be nk'ikimenyetso cy'uko umurimo asize mu isi abawurimo bakwiye gusangira nigeze kujya ahantu mwivuga butumwa urugero rujya rukunda kungarukamo iyo turi kuganira ibintu nk'ibi umuntu muri ako gace ngo bamufataga nk'umurwayi wo mu mutwe mu materaniro ntibamuheje mu ijambo ry'Imana mu ndirimbo muri gahunda za activite y'igiterane ntibamuheje y'amateraniro tugiye kurya umuceri n'inyama baramuheza ngo arwaye mu mutwe yababwiye ijambo ntajye nibagirwa yahamagaye pasteur aramaze ngo ariko ngo pasteur ngo ari umuceri n'umwuka wera hahenze iki pasteur yashaka kwica amatwi ndamukebura naho umva icyo bakubaza ari umuceri n'umwuka wera hahenze iki noneho mpitambaza uwo muntu amaze se kubera icyo uri kumaze icyo kibazo ngo saa moya za mu gitondo twatangiranye amateraniro baririmbye ntibampeza turasenga ntibampeza korari ziririmba ntibampeza dutanga amaturo ntibampejeje none umuceri urahiye nibwo mumpezeje hanze nese mpaguruka ndagenda namufata mwicaza aho nari nicaye ndavuga ngo muhereze ibyo bari bangeneye bajya bajya kunzanira ibindi nyuma isomo nakuyemo niri ari naryo magingo aya mbona nk'umuti muri aba bantu nimba warabanye n'umuntu mwitangira ibintu bitameze neza akakwihanganira kihanganira izo struggle ashobora kuba atarashoye ibingana n'ibyo washoye kuko niwe visionnaire ariko nawe yashoye ubushobozi bwe n'ibyo afite nimba mugeze ku rwego rwo kuba hari ikigaragaye rero cyagaragara nk'inyungu y'ibyo mumaze kunguka cyangwa amaze kugeraho kuko ndabizemera neza itangira rya barito ariko amaherezo rikagenda ryunguka bitewe n'uburyo mubungabunze uwo murimo nimwemere no gusangira inyungu zivuye mu uwo murimo pasta hari ikintu uvuze kiri cyo ariko ngiyewe ngaruka mu muhamagaro
Mwene uwo nguwo uhanze amaso ko itorero ryagutse ngomba ugomba kumenya cyangwa ndakamumenya byaba byiza ariko atanabikoze yampamagaye niyo kwizerwa icyo ni ikintu kiza kuri wa muntu uzi yamuhamagaye nicyo yamuhamagariye ariko nkwibutse neza bishop kandi nawe urabizi muri uyu murimo magingwaya harabahamagawe n'Imana harabahamagawe na bene wabo harabahamagawe ninda harabahamagawe n'icubahiro kandi abo bose babyorosa hijwe rivuga ngo ni Imana yaduhamagaye ariko tararenga aho hantu icyubahiro cyo mwitoro kubona nacyo giteza intambara impamvu giteza intambara ni imwe uwapfiriye itorero ntibigeze bakimu nta nicyo yaje ashaka Yesu ntiyaje kubaka icyubahiro cyo mwisi kuko yakunda icyubahiro cyo mwisi ntabwo abayeremeye gupfa ruriya rupfu kubera ko muri we harimo imbaraga y'ubumana itari kumwemerera gupfa ruriya rupfu nubwo Imana ariyo yari yarakoze uriya mushinga wo kugira ngo izacungurire isi muri Kristo Yesu ariko ububasha Yesu yazanye yaje ari Imana aca mu nda y'umugore kugira ngo asohoze umugambi w'Imana rero ntabwo Yesu yaje kubaka icyubahiro mwisi impamvu icyubahiro cyo mwitorero kiza n'intambara nuko abantu birengagije inzira y'umuhamagaro n'intego y'ubutumwa bwiza iyariyo kuko uzareba ibintu biba mwitorero icyubahiro amafaranga ikindi cya gatatu ni iki kinyibutse habamo barwanira icyubahiro amafaranga imyanya yes ibyo bintu pastor iyo birebye ubona bishobora gutuma abantu batanicana niyo mpamvu birimo kugenda bikura bikura iteka ryose mujye munyihanganira hajemo n'uburozi mu nsengero mbabwira ko idini iteka ryose idini ririca aho riva rikagera uhereye kurya abafarisayo kugeza uyu munsi yubaye imbata y'idini upfa nabi niyo mpamvu dukwiriye kumenya misiyo ya Yesu Yesu yazanye misiyo ivuga ngo twigisha abantu kuba dutoza abantu kuba abigishwa ba Yesu Kristo bivuga ngo mugende amahanga yose mwigisha ubutumwa bwiza abemera mubabatize mu izina rya data iry'umwana n'iry'umwuka wera ariko magingo nuza kwitegereza uraza kureba ibiri kubera mu madini uyu munsi bihabanye n'iyo misiyo kubera iki mu gihe cya Kristo ntawe yigeze avuga ngo ngwino mbanze nkwigishe gategisimu warizera gukabatizwa ariko uyu munsi uravuga ko ushaka kurikira inzira ya Yesu babanze bakunyuze mu ishuri iga uriga amezi atandatu kugira ngo uzabatizwe nujya kureba ibyo bamwigisha bitandukanye n'ibyo Yesu yaje yigisha oya baramwigisha ko agomba gutura baramwigisha amategeko n'imihango y'idini icyo bita amategeko baramwigisha amategeko batandukanye na rya jambo byavuga ngo uzemera muzamubatize bivuga ngo no kuri Yorodani wemeye kandi guha umugisha uvuze ikintu cyiza umuntu wemere kuri Yorodani yagombye kubatizwa mu mwanya ariko impamvu atabatirizwa kuri Yorodani nuko agiye kwiga imihango y'idini kwiga imihango y'idini babanze bamushyiremo amatwara yabo twebwe tugenda gutya bariya ntibakizwa bamushakira icyanditswe muri Bibiliya kimugoronzorera muri ya mihango niyo mpamvu ahubwo aranatsindwa mbabwize ukuri mwe mudukurikiye nimba hari ikintu kigoye kizatungura buri wese nurya munsi w'imperuka hari ibitangaza bitatu Brigitte bizaheruka ibindi hari ibitangaza bitatu bizaheruka ibindi ku muntu wese uzaba usoje uru rugendo igitangaza cya mbere nuko wowe ubwawe uzibona mu ijuru wowe ubwawe kwibona imbere y'intebe y'Imana wowe ubwawe kwibona mu maboko ya Kristo muri rwa rukundo akwakira ngo ngwino uwo nacunguje amarasaraje none watekereza intege nke zawe watekereza struggle zawe mwisi watekereza buryo kiwabayeho ni igitangaza gikomeye kuzibona mu bwami bw'Imana sukuri intware sukuri intwarane sukuri umuhanga ahubwo kubw'ubuntu bwa Yesu Kristo kuzibona mu ijuru bizagutungura igitangaza cya kabiri nuko uzashaka bamwe witaga ko ari bo bene ijuru ukababura nukuri kw'Imana ukababura ariko pastor amerutse kumva kuri cana imwe umudamu ngo akoreraga Imana cyane ngo mu rusengero bamurogeye umwana arapfa yatanze ubwo buhamya cyane ibi bintu ni ibiki noneho reka uwo nguwo reka njye nkwibwire nawe barakuroze
imwe mu ntandaro yatumye nsezerera idini rya DPR mu bibazo byinshi ndashatse kuvugira rubonobono hariya ntabwo ari kure muri gatsata ndahaze bandoga kuwa kane mu cyumba cy'amasengesho bandogeye muri ji wari umuyobozi wa gahunda ubwaho kuko ji ihabwa ngira ngo ababa bari muri iyo mirimo y'imbere barabuguhaye ariko imana igira amaboko no ntabwo nahise numva umutima wanjye unyemerera guhita mfungura ngo nkwe nteretse hasi nakiriye umwigisha agiye kwigisha umwana aza ntambira mu maguru mufashe ngiye gufungura jingo muhe mbona umuntu arajeje nk'igisiga ahita anyambura yaje arayisohokana kibaza ni ibiki nyuma byarangiye kibaza biriya bintu ni ibiki bibaye haciyeho umunsi umwe ngiye gusenga imana irambwira ngo bari baguhaye aside ayiwe imana yatumye ntabaza ku buzima bwanjye rero niyo mpamvu mbabwira ngo nukuri nukuri idini aho riva rikagera nuba imbata y'idini uzapfa nabi ararangiye kuko nta keza akaba mu idini pasta tukiri aho ngaho uyu munsi turi mu madini kuko niho twahamagariwe uyu munsi mu gitondo umuntu urajya kumva ukumva ngo ndi bishop nda apotre ndi pasta mbese aya matitire urimo kubona ngenda ninyavuga nanjye baravuga ati yawe ariko ngewe ngira ngo urabizi ko nabimenewe ndabizi mu birori byawe nari mbirimo warubirimo noneho ukajya kubona ukuntu umuntu ntiyamenweho amavuta yabyo ntiyabyereje ese uyu muntu iyi titire yihaye itarerejwe n'amavuta kuko urabizi ko mu batubanjirije bose na Joshua ajya gusigara ku mwanya wa Mose Imana yabwiye Mose ngo najye kureba Joshua kuko Joshua yari umurwanyi urabizi arambwira ngo agende amubwire bakorane romize abakorane romize aramubwira ati Imana yacu gutya na gutya muzayubahe muzatanga ibitambo muzagira gutya na gutya burya yamusukaga amavuta yo kwerezwa gukora umurimo aba bantu baterejwe umurimo kandi bakitwaye amatitiri urabavuga wiki biri ravuga ngo igiti cyose data zateye kizatemwa igiti cyose data tateye kizatemwa ndakubwiza ukuri kwiyita bishop kwiyita potre kwiyita archbishop nandi abo none akagezweho ntabwo wakamenye wagezweho agatitiri bose babaye ba professor ba profete icyo kintu kuko nanjye naracyumvise ako niko kagezweho ngo niko wese arita ngo ni profete kandi wa muraho ugasanga ntarahanura n'ikintu na kimwe ngo gisohore ukabona yabambye ibi bintu birandenze kandi mwene uwo muntu ugiye kubona ko yabambye intugu bikabyo byinshi mu bintu bikomeye twakiriye profete ibi biriya bintu ni ibiki ejo hari uwambwiye ngo ariko ngo ngo kufite amagambo akomeye y'imana ngo kubera iki ngo utambara neza nk'umushumba nawe se ubonye nambaye ibicitse oya ngo buriya se ngo twebwe ngo agize ngo ari amakote ngo agize ngo ari amakote dusimburanya buri munsi na yacu ariko ngo mu rwego rwo kugira ngo tugaragare neza turi smartness imbere y'abatureba twubahisha amavuta yacu baduhe n'ituro riremereye tuca mu mujyi tukafata ikote muri bari abantu bakodesha amakote burya amakote sa yabo bamenshi baba yakodesha nawe rero ntabazima ntabwo aba dayimoni bazamfata nize kunyurwa uzanyemezwa n'ikote uwazarorere ariko uzanyemezwa n'uko abona ko akwiye kunyemera kubw'uko yumva ibyo mvuga bikamugirira umumaro ibyo bivuye muri njye ntibivuye mu ikote azakomeza nkundi tukiri aho ngaho iminsi itambutse hakuzuye umugabo witwa Mutabazi numvise umuvugaho reka tubivuge we yavuze ko akora muri dimasiyo ni ya karindwi ni ya kane bakora muri dimasiyo ya karindwi dimasiyo ya karindwi atagomba kuvuga n'izo hene ni n'izo cakarafu kandi ko ituro ry'ibihumbi ijana iryo ntabwo ari ituro kubera ko bibira aravuze ngo nimumara kurya mugahaga mwe kwibagirwaho mwavuye kira ni kimwe mu bimenyetso by'umuntu utibuka iyo avuye shatse kuvuga inkirabuherese kuko abanyarwanda bavuga
ni kimwe mu bimenyetso by'umuntu utibuka havuye harije ubwo nimba bashije gutinyuka kwita kimwe twaza tuvuga abantu bitwa ko berejwe cyangwa bakorera imana imwe ariko bakabaho bahanganye batukana basebanye nimba gerageje kwita abagenzi be ngo ni ihene ese we muri cyagikote kirekire kimeze nka manto kitise cy'umweru yambaraga namunigigera ha harya nazamwe urabizi karembure ngo munzu y'ibihumbi sinzi bari bingahe piyo nitoro ryamunaniriyeyo ibyo ndumva makuru yaze harya buri yawe muri kirya gihe yari ihehe yari ubuhe bwoko mu mahe ese yakoraga mu hedimasi y'icyo gihe rero ni ikibazo cyo kwiremereza abantu b'Imana umva icyo biriya mu migani havuze 22:4 bivuze ngo umuntu niyicisha bugufi akubaha Uwiteka ingororano ze ni ubukire icyubahiro n'ubugingo ariko fondasiyo y'ibyo nuko muri we yicisha bugufi akubaha Uwiteka rero kimwe mu bintu aba bantu bitwa ngo ni abakozi b'Imana babuze umwuka wo guca bugufi ese buriya abantu bazongera gutura babikuye ku mutima babishaka kuko dutanye twavuze ko hari amaturo twemera kuko ari mu ijambo hari icyacumi hari amaturo ya mutima ukunze hari n'ishimwe kandi tubibona muri bibiliya ese muri abantu bazongera kubikura badafite impungenge n'ubwoba kuba babatakarije agaciro amaturo yabo uza agaciro ko kubikora zakurushaho kubikora cyane kubiravuga ngo uwera nakomeze yezwe ukiranirwa akomeza akiranirwe kuko ubwami bw'Imana buri bugufi uzi mu maro wo gutanga icyacumi ntabwo azabivutswa nuko Mutabazi yavuze biriya uzi agaciro ko gutanga ituro ntabwo azabura kuritanga kandi mbabwize ukuri ayo niyo maturo bibiliya yemera ariko ntibinabujijwe ko ublessinga mugenzi wawe ublessing intumwa umuntu yakubwira ijambo rya gukora ku mutima rya kubohora mu blessing donc mwereke ikimenyetso cy'urukundo ariko we kubyita ituro kuko amaturo nayo uburyo butatu ni icyacumi ni ry'umutima ukunze ni ry'ishimwe ariko mu by'ukuri ibyo ngo by'urwanira muri adimaso ya karindwi shuti reka mbabwize ukuri imyaka ibiri iri imbere turi 2022 muzongere kumumbaza 2024 se kutavuga ku gitambo kandi ni gitambo cyurakivuga wiki mushumba ko nacyo ngo burya cyemewe iyo utagitanze rwose ibintu bitagenda neza ngo muzimu ntagenda yewe uyu wicaye imbere mureba igitambo nemera ni kimwe iteka ryose igitambo nemera ni Kristo muri njye nese kiyo tugeze mu isezerano rya kera isezerano rya kera ni Kristo uhishwe isezerano rishya ni Kristo wahishuwe rero twasabwaga ibitambo mu isezerano rya kera wabona kumenera umuceri oya ntawe mena oya igitambo urimo kugikuraho none se njyewe ndinda uvuguruza Kristo njyewe ndinda uvuguruza Imana erega iyo ukuyeho igitambo ukuyeho deliverance gari igitambo erega deliverance muvuga utaremewe kuderevurwa n'amaraso ya Kristo nibashaka bazamushyire mu ngunguru y'ubuto ntabwo azaderevura ntibizakunda numva isosi y'imenamo bushishe kubera ko ibitambo bishingiye ku kinyoma ni ya mbuto yera rimwe ubutazongera kuko kuba njyewe nakoresha manipulasiyo ishoboka iyo ariyo yose kugira ngo ngukureho icyo ngukeneyeho nona byashoboka ariko se kuyu murimo utarangiriye kuri njye ndiho ndakorera icyo abazangwa mu ntege ese wowe ndiho ndagufasha iki muri rwa rugendo igihe uzamenya ko ibyo nakubwiye ari ikinyoma nyamara mu by'ukuri tubwirije ubutumwa bwiza uko buri ukuri kwa bibiliya tukakugaragaza agaciro k'umukozi w'imana tukakagaragaza n'inyungu zo kwita ku mukozi w'imana tukazigaragaza abo tubwira babikora babikunze kandi bikabahesha umugisha se kubuza Mutabazi kwiyakira amafaranga n'abandi bose baka amaturo y'uburyo bune bibiliya ivuga ngo nitubahe iby'umwuka natwe batubiyemo iby'umubiri ni Paulo wabyanditse mu gihe yari ari kugaragaza uburyo abantu bakwiye mwari amatoro ya Efeso amatorero ari yarindwi yose yandikiye bakwiye kwita ku bakozi b'Imana ariko ntaho yigeze yandika ngo bikorwe mu buryo bw'agahato nayo maturo twemera y'uburyo butatu mwuka wera w'Imana niwe mushorera wemeza umutima w'umuntu kumenya uko akwiye gutanga ayo maturo wakwibeshya wagabanya ku cyacumi bingana n'umugisha wahawe akaga kakubaho kuko itarababariye Ananiya na Safira bitewe n'uko bari babikoze indahiro ikintu kibi ni ukugirira indahiro imbere y'umushumba warangiza ukisubira muri ya ndahiro bigukora uyu munsi mu itorero rya Kristo huzuyemo ubugome uyu munsi urumva
imiceri yabo urimo kuyimena hasi ushaka gucya ukumva wahagurukiye urabizi ko ba pastora munsi nago bagitinye ibikakaye ibiteye ubwoba nta kimwe uyu munsi ni wagwagurukira urabigenza ute uzantera ubwoba n'uzambuza kwinjira mu rugi wanje ikindi cyakabiri ntacyo mfa namwe nta nuwo mfite kugira icyo mfa nawe urica akazi buri ndica akazi oya ubundi ikinyoma kirambye akenshi iyo gitinze mu matwi y'abantu gihindurwa ukuri kazira rohoza umupirigatoro ujya wumva ngo zikura abantu mu bapfuye ngo zikabajyana ku mana ni ikinyoma kirambye ariko ukuri kutamenyerewe iyo kuhishuwe igitangaza ko bagutera amabuye rero ndi proud y'ibyo mvuga ntawe mpanganya nayo kuko ntawe mfite icyo mfa nawe ndavuga umurongo w'uburyo ibintu byari bikwiye gukorwa mu buryo nyabwo bigahesha umugisha ababikora kandi bikabera icyubahiro n'abashinzwe kubikoresha ariko uyu munsi wa none kubera ko bigenda bikorwa mu buryo bw'akavuyo bw'ububandi bw'iki n'iki uyu munsi wa none hari naho ugera baguhamagara pasiteri ukabanza ugakebaguza ati ndebe ko hatabanze kubera iki kubera ko izina bararyangije hari tukiri kuri Mutabazi aherutse kugira inama abakristo ngo buri wese ajye pastor yavuga miliyoni mirongo ane iruka kugurisha akabanza biriya bintu wowe uyoboye urusengero wabuze amafaranga ya sare wabuze ayine ntabwo wamubwira akajya kugurisha akabanza ariko se ubundi reka nkubaze navuze ijambo rimwe navuze ngo igiti cyose data atateye kizatema ashatse kuvuga ko Mutabazi atatewe rero iyo aterwa yari kumera iyo amera yari gushibuka iyo ashibuka yari kwera imbuto byararangiye no reka ugire inama aba bakristo bicaye imbere y'igiti kitatewe kitashibutse kitakuze nababwiye ngo nibave ku giti basange Yesu uko yari ari n'uyu munsi niko akiri ntahinduka kandi ntahindurwa n'ibihe urukundo rwe kubo yacunguye ruracyahari nimuje mu bujiji mumenye ukuri Yohana yaravuze ngo nimumenye ukuri niko kuzaba batura ukuri kuzuye ni Kristo soma ijambo ry'Imana senga izere kandi muri ibi mama bishop nimba hari umurimo nabonye utagombera umwanya uhagije ni umurimo witwa gusenga gusenga wabikora utetse wabikora uryamye wabikora ukubura umurimo wose waba uri gukora ntiwabangamira gusenga kuko ni umutima uganira n'Imana nimba wizeye ko ugiye kuganira n'Imana mu ijambo rimwe yakumva mu minota ibiri yakumva mu masegonda atanu yakumva ikibazo nuko abantu natwe twarezwe bajeyi muri bwa buhanuzi butariho bwa simba kugitware ngwini wacu byose biratungana kandi mu byukuri abo bakubwira ngo barabitunganya nabo mu buzima bwabo hari byabananiye gutunganywa noneho ugasanga abantu babaye abanebwe bo gusenga kuko bamenyerejwe iteka gusengerwa ha handi n'umuntu adatinyuka kubwira abantu ayoboye ngo batahuye ngo basengane ngo ntacyacamo mbese niwe marayika ubajyanira ibisho amasengesho ku Mana nyamara mu byukuri mbirutse mwe munkurikiye utaramenyana n'uriya muntu Imana yari kuzi yabwiye Yeremiya mu gice cya mbere avuga ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko Imana ikuzi utarahura n'umuhanuzi Imana ikuzi warahuye na pastor Imana ikuzi uri wenyine Imana ikuzi uri mu rusengero aho uri hose Imana irakuzi ndasoza ngushishikariza kurushaho kuba inshuti n'ijambo ry'Imana kurushaho kuba inshuti na Kristo kurushaho kuba inshuti n'ibikwiriye kandi nubwo yemeza bityo abakozi b'Imana b'ukuri barahari abakozi b'Imana bahagaze mu mwanya barahari nubwo abo mwagatukisha bose ariko kandi ntabwo igito koja mata cyangwa se akantu kamwe gatokoja mata gaciye nk'amabere ahubwo n'icyo mpamvu kashobora gukosorwa haba mu ubu buryo mubonye cyangwa mwumvise cyangwa se no mu bundi buzaza ahubwo nibaza ko yenda nunganira ibyo uvuze twabagira inama yo kumenya uwo basanga kuko abapastoro bo bahamagariye kwakira ibyifuzo by'abantu bitandukanye ahubwo bakamenya ninde ukwiye kuduhesha ninde koko turimo gusenga ninde ndimo kugezaho ibyifuzo byanjye kuko ntabwo twakwirengagiza ko pastoro wahamagawe wasutswe amavuta ashobora kuba urufunguzo rw'ikibazo kiri ku buzima bwawe cyane rwose cyane ko Mose yabaga hejuru
y'Abisirayeli cyane rwose. Noneho rero turimo no kujya ku musozo, aba bapastoro bo wabagira iyihe nama, barimo gukora saga basebanya ku macanoza atandukanye ugasanga bambaranye ubusa. Inama ya mbere, buri wese kuko igiti niyongera abaza umutima ngo mutima wanjye ndi mu rugendo runganisha bibuka aho bagana, basubize n'amaso inyuma bareba aho bavuye. Ibyo biraza kubahesha kumenya uwo basanga. Inama ya kabiri, mu byukuri turetse no kuba turi muri uru ruganda rwa gospel, dukwiye no kugira indangagaciro z'abantu bakuru. Nimba ntakubashye kuko duhuje umuhamagaro, ni nkubahire ko byibuze uri mukuru, ni nkubahire ko uri umuntu ukwiye icyubahiro. Hanyuma tugira indangagaciro z'ubukristo ariko zirimo n'ubumuntu. Inama ya gatatu, nta kindi kibitera nuko batagishatse gusenga, ntibashatse kwegera Imana. Icyakora bararwana no kwirirwa bavuga munsi ukirundu kazi undu kirundu, yewe ko gusenga bitata ayo twasenze arahagije. Kandi mu by'ukuri ntabwo wagabura igitatetse, nabagiye kwiciriza kambuca ariko babivuyemo. Igiti cyose atateye kizaranduka, yararangiye. Reka rero turimo tugera ku musozo. Imana iguhe umugisha rero, nakagaruka n'undi tuzongera tubatumire kugira ngo tubashe kugira ngo tugeze ku bantu badukurikira iby'umumaro biri muri wowe. Reka tubisabire sabone, tubisabire share, comment, n'inkunga ikomeye kwa Bishop Brigitte na Gorogota. Reka rero dusabe pastor n'undi ubasabire umugisha, bumve no gusenga guturuka muri wowe. Uri Imana ishobora ibyo abantu badashobora, uhereye kera kose ukageza iteka ryose, uri umurengezi w'abizera, ni wowe imbaraga zacu. Uri Imana twabonye abantu tubabuze mu bihe byasaga n'ibidukomereye, amaso yacu atinye cyane kandi atinyishijwe n'ibyo areba. Wabaye Imana uraserukura dutabarubana natwe uradukomeza. Ni nayo mpamvu nkwingingiye kubwo uyu muntu wari kuri iki kiganiro, aho ari hose hafi ndetse na kure, umugisha w'Imana ubeho, imbaraga z'Imana zimubeho. Imana ikomeye imutabare, Imana itaneshwe imurwanirire, Imana ikize imukize, indwara yariyo yose yaba iri ku buzima bwe. Nzi neza ko Uwiteka uri umukiza w'abakwizera. Tanga umugisha kubumvise iki kiganiro mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Shalom, shalom.